turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mwese abakurikiranye Kwizera Yesu TV, turabashuhuje amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Turabashuhuje abadukurikiranye, abakunzi b'ijambo ry'Imana. Imana y'amahoro ibaho umugisha. Turashimira Imana ikomeje kuturinda, ikaturindana n'abacu, ikaturindana n'igihugu, ikaturindana n'itorero, ikaturindana n'imiryango yacu. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Hanyuma nakomeje kwibanda mu gitabo cy'umubwiriza, kuko harimo amagambo y'ubuhanga n'ubwenge. Turashaka kongera kureba mu gitabo cy'umubwiriza mu bice byaho bitatu, ariko ndashaka tuganire ku intego y'ijambo. Ijambo rivuga ngo Imana igushoboze kumenya igihe urimo. Turebe ibice bitatu. Titre ivuga ngo Imana igenera ikintu cyose igihe cyacyo. Ikintu cyose kigenerwa igihe cyacyo n'icyagambiriwe munsi y'ijuru cyose gifite umwanya wacyo. Hari igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa, igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura, igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa, igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura ibikuri, igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza, igihe cyo gusenya n'igihe cyo kubaka, igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka, igihe cyo kuboroga n'igihe cyo kubyina, igihe cyo kujugunya amabuye n'igihe cyo kuyarunda, igihe cyo kuyaho n'igihe cyo kwirinda guhoberana, igihe cyo gushaka n'igihe cyo kuzimiza, igihe cyo kwimana n'igihe cyo gutanga, igihe cyo gutabura n'igihe cyo kudoda, igihe cyo guceceka n'igihe cyo kuvuga, igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga, igihe cyo cy'intambara n'igihe cy'amahoro. Imana ishimwe. Titre yavuze ngo Imana igenera ikintu cyose igihe cyacyo. Mureke mbabwire, Imana nishimwe kubw'aya magambo. Nkomeza mbabwira ngo igitabo cy'umubwiriza cyanditswe n'umuhanga ndetse w'umunyabwenge w'umuvumbuzi. Nashakaga kukubwira ngo Imana igushoboze kuba mu gihe cyawe. Imana iguha imbaraga zo kuba mu gihe cyawe. Ni ukuri ryo jambo mbazaniye muri aka kanya. Abantu ntago bashaka kumenya kuba mu gihe cyabo. Kubaho mu bihe bigoye abantu. Kubaho mu kumenya igihe cyawe biraruhije, bigora bamwe. Kandi no kumenya kuba mu gihe cyawe nabyo biragoranye ku bantu. Ariko iri jambo twasomye, hari igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura ibikuri. Hari igihe cyo kubiba n'igihe cyo gusarura. Hari igihe cyo kutabura ndetse hari n'igihe cyo kudoda. Hari igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga. Hari igihe cyo gupfa hakaba n'igihe cyo kuzuka. Cyo kuvuka. Ngo Imana yageneye ikintu cyose mu gihe cyacyo. Abantu nimba hari ikintu kihisha abantu ni ukumenya kuba mu gihe cyabo. Abantu kuba mu gihe cyabo ntago babishaka, nta nubwo babishoboye. Niyo mpamvu izagushyira mu gihe cy'ubushomeri ukumva urashaka kubona akazi ku mbaraga, ariko burya ntago byakunda. Nimba ari igihe cy'ubushomeri, nta kintu wakora kugira ngo uve mu gihe cy'ubushomeri kandi igihe cyo kubona akazi kitaragera. Nimba tugeze mu gihe cy'umubabaro, abantu bajya bashakisha guseka ku mbaraga, ariko Bibiliya ikubwiye ngo ntago byakunda. Igihe cy'umubabaro gisimburwa n'igihe cy'ibyishimo, cy'umunezero. Rero nimba igihe cyose cyaragenewe, ikintu cyose cyaragenewe igihe cyacyo, kandi ibyo bintu bikaba bigenwa n'Imana, nagira ngo nkubwire ngo ugomba kubaho mu gihe cy'Imana. Icyo ari cyo cyose Imana yagennye igihe cyo guseka, igena n'igihe cyo kurira, kandi buri gihe cyose yakigeneye ikintu cyacyo. Nimba Imana igushyize mu gihe cyo kurira, ugomba kurira byange bikunde. Wishakisha uburyo uva mu marira, wishakisha uburyo useka, n'igihe cyo kurira nacyo ni ngombwa. Noneho ikintu kinshekeje muri aya magambo, ijambo ry'Imana ni ryiza. Bibiliya yanditswe, yandikwa, ese yandikwa, ariko yandikwa no mu kindi gihe yaranarangiye. Byose biri muri Bibiliya.
ngo hari igihe cyo guhoberana hari n'igihe cyo kudahoberana. Mu magambo rero yantangajemo hano ni iki gihe cyo guhoberana. Hari igihe cyo guhoberana, hari n'igihe cyo kudahoberana. Niyo mpamvu muzajya murenganya abantu ngo bajanye ibyago kandi ari igihe cyabyo. None se koko muri corona tuvugisha kuri muri ibi bya corona, hari abantu bagihoberana? Uzibeshya uhoberane, polisi bazagutwara muri stand kuko ntibyemewe, kuko iyo guhoberana ni bimwe mu bintu bikwirakwiza corona. Ko nimba Bibiliya yaravuze ko hari igihe cyo kudahoberana, ubwo urongera ubeshyera igihugu urimo, uvuge ngo corona ngo iki? Iki gihe cya corona Imana yaracyemeye. Abarokore twajyaga twanga gutanga amacensi, ariko igihe cyo dawo nanjye nanga ushaka kuguha ikiganza cyanjye mbabarira ni gutyo. Nyamara iyo bize gukorwa mu minsi iri imbere twari bari kuvuga yuko turi abajama, nta nubwo natwe twari kubikora. Ariko igihe cyemeye ko tureka guhoberana, hari igihe cyo guhoberana, hari igihe cyo gucuruza, hari n'igihe cyo guhomba, cyo kunguka n'igihe cyo guhomba. Hari igihe cyo gutwita, hakaba n'igihe hari igihe cyo kuvuka, hakaba n'igihe cyo gupfa. Njyewe nkuzana ijambo ryo kukubwira ngo Imana igushoboze kuba mu gihe cyawe, kandi igihe cyawe urimo ucyubahire mu Imana kandi kigutere n'umunezero, kuko nta mbaraga ufite zo kwimura igihe. Burya Bibiliya yatubwiye ngo ni Imana yagennye igihe n'igihe cyacyo. Iyo ugeze mu gihe cy'ubushomeri uhita utekereza bakwirukanye ku kazi, ariko burya si ko ari ukwiye kubitekereza. Imana yahise kugenera igihe cy'ubushomeri abakugabanyije mu bakozi, abakwirukanishije ku kazi, n'impamvu yatumye ukavaho bababarira ubaha amahoro, nta wabipanze ahubwo ni igihe. Iri jambo ryitwa kuba mu gihe cyawe ni umubwiriza wabivuze ngo buri kintu cyose gifite igihe cyacyo. Kandi ngo twasomye titire ivuga ngo Imana yagennye ikintu cyose mu gihe cyacyo. Hari igihe cy'imvura, hakaba n'igihe cy'izuba. Hari igihe cyo guhaga n'igihe cyo gusonza. Wowe rero uzaba mu gihe cyo gusonza, ukumva ko icyo gihe cyo gusonza ari abantu babigizemo uruhare, nta makosa ukoze kuko ni igihe cyabyo kandi n'Imana yabyemeye. Igihe cyo kuvuka tugashimira Imana, ariko n'igihe cyo gupfa nacyo tujye dushimira Imana. Hanyuma nugera mu gihe by'ubushomeri, ntukibabarize umutima utekereza ku bushomeri. Ni igihe kandi igihe kirangizwa n'ikindi gihe. Igihe cy'inzara gisimburwa n'icyo kurya, igihe cyo gusonza gisimburwa n'icyo guhaga, igihe cy'amarira gisimburwa n'icy'ibitwenge. Gusa icyo nabonye muri iri jambo, nabonye ko nta Mana ibabaza umunsi umuntu iteka. Ntabwo ishobora kukuriza ubutazagusetsa, ntishobora kukubabaza ubutazagushimisha, ntishobora kukwicisha inzara ubutazarya, ntishobora kukujyana muri gereza ubutazavamo, ntishobora kukwimura urubyaro ubutazaguha urubyaro, ntishobora gutera agahinda ubutazaguha umunezero. Ariko wige kuba mu gihe cyose Imana igupangiye. Kandi nubona ibihe bigukomereye, ntituzitane ba mwana. Ibi byabaye kubera famiye yanjye, ibi byabaye kubera uwo twiganye, ibi byabaye kubera abo dukorana, ibi byabaye kubera ubuyobozi bubi, ibi byabaye kubera igihugu cyacu kibi, ibi byabaye ibi byabaye kubera itorero, ibi byabaye kubera abashumba babi, ibi byabaye kubera abahanuzi babi, ibi byabaye kubera abavugabutumwa babi, ibi byabaye kubera runaka, ibi byabaye kubera dukura impamvu ku bantu, nicyo iri jambo rivuze. Nongere nkubwire ngo nta muntu ushobora kukwinjiza mu gihe cy'amarira. Imana igena iminsi n'ibihe itabyemeye. Nubona uri muri urarira, urizwa n'ikintu runaka cyangwa umuntu runaka, ntukamurebe ngo muhange amaso. Menya ngo ni Imana yabyemeye, kandi Imana ibyo yemeye ni ibintu bifite inzira bigomba kunyuramo. Ibyo yemeye by'amarira bizanyura mu bantu, ibyo yemeye by'ibitwenge n'abantu bazagusetsa. Imana niyemera kuva ku kazi n'abantu bazakagukuraho, kandi niyemera kugakora
n'abantu bazakaguha. Imana niyemera kutera imbere n'abantu izakoresha, kandi niyemera kuzasubira inyuma naho n'abantu. Tuvane impamvu ku bantu, tubohora abantu, tubabarira abantu, babarira umuntu. Mubabarira uwaguteje igihombo, mubabarira uwagurije ntakwishyure, mubabarire, mubabarira uwakugiriye nabi, mubabarire. Imana itegura iby'imisi n'ibihe, niyo yemeye kuba mu gihe urimo. Nkwifurije kumenya kuba mu gihe cyawe. Imana ishimwe. Kuba mu gihe cyawe. Mureke mbabwire, umubyeyi umwe witwaga Hana yamenye kuba mu gihe cye. Igihe cye akibamo ahura n'ikibazo cyo kutagira umwana, hanyuma agira umubisha witwa Penina akajya mukina ku mubyimba, amurataho abahungu n'abakobwa, akajya mugaraguza agati akamubwira ati ni njyewe uriho, wowe nta mwana ugira, akajya mukina ku mubyimba. Hana amenye igihe cye, ntiyigeze amushingira ngo amufate mu ijosi avuga ati reka mpangane n'iyi ndaya. Yaciye bugufi amenye igihe cye, arangije yinjira mu nzu y'Imana ngo arasenga, ngo gusenga avuga amagambo biramunanira, ageze ubwo atangira kuzunguza iminwa kugeza ubwo umutambyi amureba aravuga ati Hana wasinze ibiki wa mugore we, ni ibiki wasinze, aya masaha umaze kunywa izangaye. Ariko ngo amukebukana, haleluya, aramukebuka n'umutima mwiza, ntiyababazwa n'uko mufatanyije n'ibibazo. Arangije aramubwira ngo umugaragu wawe ntago nigeze nsinda, ntago nanyweye, ahubwo ndi kwibwirira Uwiteka inda kari mu mutima wanjye. Ngo maze umutambyi aritegereza Hana aramubwira ngo gende nyagasani Uwiteka Imana aguhe icyo umutima wifuza. Imana nyihaye icyubahiro. Hana rero amaze kumenya igihe cye, rero yamenye igihe cye akibamo neza, ntiyazana impagarara n'imanza, haragenda ngo kandi cya gihe cyo kutabona umwana gisimburwa n'icyo gutwita abatwise Samweli. Imana imuhe icyo umutima we washakaga. Nkwifurije kwa mu gihe cyawe. Ntukifuze guseka kandi uri mu gihe cyo kurira. Kandi nugera mu gihe cyo kurira ntugire uwo witakana. Nimba ari abana wabyaye, nimba ari umugabo wawe, nimba ari umugore wawe, nimba ari umuntu runaka, ni igihe cyagenwe n'Imana ubifata uko. Nibyo bizaguha amahoro. Niyo mpamvu abantu benshi twagiye twumva inyigisho mu mezi yatambutse, inyigisho zo kubwira abantu ngo tugiye kubyanga, hari ibintu tugiye kwanga mu izina rya Yesu. Twanze ubushomeri, twanze ubukene, twanze ubuzima bube, turabyanze. Urabyanze se? Ufite ubushobozi bwo gupanga iminsi yawe n'ibihe byawe? Nta bushobozi ufite bw'iminsi, nta bushobozi ufite bw'ibihe. Pfuka mubibwira Imana. Nta muhanuzi ugukuriraho iminsi, nta mbunda yakuraho iminsi, nta gifaru cyadukuriraho iminsi, nta kintu na kimwe, nta buhanga bwahindura iminsi, nta bubingwa bwahindura iminsi. Iminsi Imana yagennye, nta mwana w'umuntu uyihindura. Naho mwabashakashatsi, naho mwabavumbuzi, Imana ifite ibihe yagennye, kandi buri kintu cyose yakigeneye ibihe. Imana niyo kubahwa. Imana niyo kubahwa, nihabwe icyubahiro. Turagize umuremyi wacu, ubugingo bwacu. Imana yacu tuyiragize ibikorwa byacu. Imana yacu tuyiragize imigambi yacu. Imana yacu tuyiragize imishinga yacu. Narinje kukubwira ngo kuri impamvu ku bantu, Imana niyige n'iby'iminsi, niyige n'iminsi ndetse n'ibihe. Hari aho agahoye umugore wawe ngo abyara abahungu bonyine, kandi Imana yaragennye iyo minsi ko azayibyaramo abahungu. Hari aho wamuhoye ngo yabyaye abakobwa gusa, kandi misa Imana ariyo yagennye iyo minsi yo kubyara abakobwa. Hari aho wagahoye umuntu ukamuhora ngo urugo rwaramunaniye, kandi Imana yamugeneye iminsi y'uko urwo rugo nta mahoro azarubonamo. Yego, ni Imana igena iminsi, ni Imana igena ibihe. Hari aho agahoye umuntu ngo yananiwe gushaka akazi, kandi ari mu gihe cy'ubushomeri. Hari aho agahoye umuntu ngo yirukanwe mu kazi, kandi ari mu gihe cy'umushomeri. Nagira ngo nkubwire ngo Imana niyigena iminsi yacu n'ibihe. Imana igufashe kuba mu gihe cyawe. Nuramo kumenya iminsi urimo, ukamenya no kuyiturizamo, hari stress bizakurinda.
kuko nushaka nimba Imana igushyize mu minsi yo kurira ugashaka guseka ku mbaraga uzabona ibitwenge by'igihe gito ariko nikuzanira ibitwenge izaguye ibitwenge by'iminsi myinshi kuko ariyo igena iminsi kandi nibihe nushaka kuva mu bushomeri ku mbaraga uzabona akazi uzabona akazi kadashinga ubone nakazi katarakumugisha kuko wirwaniriye rindira Imana igukure mu kiciro cy'ubushomeri igukire mu kiciro cyo kubona akazi Imana yacu tugirire neza kuvuka nta muntu ushobora kubikumira kandi no gupfa nta wabikumira gukira nta muntu wagukumirira umugisha uturutse ku mana kandi no gukena nta muntu wabikumira guhomba nta wabikumira no kunguka nta wabikumira kuri imanza ku bantu kuri imanza kubaguhemukiye kuba kugiriye nabi bakureho imanza bababarire burya ni Imana yagennye iby'imisi nibihuzanyuramo nimbuzi guhangana uzahangane ni yaguhanze kuko ariyo yakugize ukomeze dukuri imanza ku bantu binadutere kubababarira ntabwo ari bo babiteye ntabwo ari bo bakwirukanishije ku kazi nubwo ari bonye aribo ntabwo ari bo batumye urwara ntabwo ari bo batumye ukena ntabwo ari bo bagushubije kwisuka ntabwo ari baguteye igihombo sibo baguteye inyatsi ntabwo ari umugore waguteye umwaka nk'uko babivuga nta nubwo ari umugabo ntabwo ari abana bakurumbiye ni iminsi n'ibihe Imana yagennye kandi mu bihe Imana yagennye ntabwo yagennye guhaga gusa yagennye no gusonza ntabwo yagennye kunguka yagennye no guhomba ntabwo yagennye kuvuka yagennye no gupfa byose yarabigennye ntabwo yagennye guseka gusa yagennye no kurira ntabwo yagennye gusinzira yagennye no gukuba amaso ntabwo yaremye umucyo yaremye n'umwijima ntabwo yaremye kuzamurwa mu ntera yagennye no kumanurwa mu ntera mwifurije kumenya igihe cyawe nimba hari ibintu byiza mu buzima tubamo bwa buri munsi nukubaho ariko ukamenya igihe ugezemo nimba ari igihe cy'amarira ukirinda kuvuza induru nimba ari igihe cy'umubabaro ukirinda kwisabira gupfa nimba ari igihe cy'ubukene ukirinda guteka imitwe nimba ari igihe cy'umubabaro ukirinda guseka gushaka guseka ku mbaraga ndabinginze shuti z'umusaraba buri wese namenye igihe yagezemo kandi gyarimo akitwareho neza ukwiye kumenya iby'iminsi yawe ukwiye kumenya iby'ibihe byawe ukwiye kumenya iminsi unyuramo ukamenya n'ibihe unyuramo Imana y'amahoro itugirire neza ibihurimo biragucumuje ibihurimo birakubangamiye ariko uzo muntu ujye gusenga ngo ahindure iminsi n'ibihe ukuntu avunika uzo muntu ujye gusaba amafaranga kandi ari mu gihe cyo kuyabura ayitatu ayumunani ya masengesho yose uburi gukora uburi kuruhira ubusa nta na rimwe amasengesho ashobora gukuraho igihe cy'Imana amasengesho yirukana abazimu n'abadayimoni ariko ntakuraho igihe cy'Imana ngo Imana iguhe umwana yihuse kandi ari mu gihe cyo kutamubona rindira igihe cy'Imana ngo urashaka kuzasengerwa ngo n'umuhanuzi ngo meze ute wenda uzasengerwa n'umuhanuzi uhanura imvura igahita igwa yego nta muntu waguhanurira ngo akureho igihe cy'Imana nta muntu wagusengera ngo akureho igihe cy'Imana maze bajya kukurangira umuhanuzi ati hari umuhanuzi wa hatari erega ujye no gutanga n'ayawe n'amatike utagangara ndakubwiye ngo nta muhanuzi ukuraho igihe cy'Imana ngo reka noneho njye kanyarira nushaka uzasengere muri Nyungwe hahandi mo hasi hagati uhamara iminsi 40 imvura ikunyagira nta masengesho akuraho igihe cy'Imana ngo hari abakozi b'Imana baba hatari nta mukozi w'Imana ukuraho igihe cy'Imana kandi ari umukozi w'Imana ukuraho igihe cy'Imana nawe azikurireho ibihe bye bimubangamiye narinje kukubwira ngo kuri imanza ku bantu Imana niyo yagutegeka igihe urimo tugiye gusenga Imana ntago waruzi igihe cyawe wabeshyeye abantu ufungisha n'abantu wishyizemo abantu unanirwa kubaha n'imbabazi uti sinana mwinjiririwe burya siwe wabiteye ahubwo ni igihe yego kandi igihe cyawe gifite aho kizanyura nabo kizanyuraho igihe cyawe nicyo cyakobabarije umutima ni igihe cyawe nicyo cyakurijije ni igihe cyawe nicyo cyagukenesheje ni igihe cyawe nicyo cyakugize uwuriwe wirenganya abantu tujye gusenga Imana idushoboze kumenya igihe turimo kandi duhe kukibamo Mana nziza ndagushimye Mana nziza ndaguhimbaje ni wowe utubwe ngo nidukure imanza ku bantu ni wowe watugeneye iby'iminsi n'ibihe haleluya
ndaguhendahenze aka kanya udushoboze kuba mu gihe cyawe. Dushoboze kuba mu gihe cyawe Mana, dushoboze kuba mu gihe cyawe, igihe cy'amarira, igihe cy'ibitwenge, igihe cyo gucuruza, igihe cyo gutacuruza, igihe cyo kunguka, igihe cyo guhomba, igihe cyo kubyara, igihe cyo kutabyara, igihe cyo kuvuka, igihe cyo gupfa. Yesu ndakwinginze, abantu bawe bananiwe kuba mu bihe byabo, Uwiteka, igihe cy'amarira n'igihe cyo guseka Mana, igihe cyo kuzamurwa mu ntera n'igihe cyo kumanurwa, igihe cy'ubushomeri n'igihe cyo kubona akazi, igihe cyo kurya, igihe cyo gusonza. Duhe kuba mu bihe byawe kandi tuhabe tukubashye, tuhabe tugutinye, tuguhabe tuguha icyubahiro. Habwe icyubahiro, shoboza abantu bawe Mana. Ndabasengeye abakurikiranye iki kiganiro, bahimbaraga z'umwuka wera kugira ngo bashe kumenya iby'imisi n'ibihe, babashe kumenya iby'igihe cyawe kandi bakikubahiremo. Ndakubake kandi ndagushimye. Cyubahiro n'ikibi cyo ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mbifurije amahirwe masa yo kumenya igihe cy'Imana, kandi mu gihe cy'Imana ukabana n'Imana neza. Nimero zanjye za telefone ni 0785 4 2 6 8. Mukomeze gukora share, mukomeze gukora subscribe kuri Kwizera Yesu TV no kuri Mama Charlene Official. Amahoro y'Imana nawe muri mwe, amen.